Nguhaye ikaze uhisemo kubana natwe umunsi ku munsi. Uyu munsi rero tugiye kurebera hamwe nanone umugani witwa Impyisi n'ihene. Kera amapfa yarateye, izuba riracana, ibyatsi n'ibiti biruma, biragwegera, ibitungwa bibura ibyo birya, ibintu biradogera, abantu bakajya guhahira aho imvura yagwaga. Hakabaho ihene ikitwa Ruhaya, ibwira izindi hene zose iti: "Nimuze tujye guhahira muri ririya shyamba igwamo imvura, turishe ubwatsi, amapfa nashira tuzagaruka." Ihene zose ziti: "Nuko ejo tuzagenda." Ruhaya iti: "Nyabuneka murakomeza umugambi ejo muzizindure." Buracya ihene zose zirakorana ziragenda, ishyamba zirarimena, bigejeje ni munsi imvura iragwa. Ihene zijya gushaka aho zugama, zibona isenga ari rwo rutare impyisi yabagamo, ariko ihene ntizibimenye. Ruhaya izijya imbere, impyisi zibonye iti: "Murakaza neza mboga zizanye." Ihene zose zirugama ariko zifite ubwoba. Impyisi ibonye Ruhaya yuza irayibaza iti: "Ese urarya uduki?" Ruhaya iti: "Ndarya utwungucenge." Impyisi iti: "Mba nanjye numve." Ruhaya iti: "Henga ngutumirize bakuzanire." Nuko Ruhaya ireba amashashi y'ihene iti: "Bana banjye, mwumve icyo ngiye kubatuma. Ndashaka ko mujya guca umuti wa merezayo." Ziragenda zirahera. Haca umwanya munini, Ruhaya ibwira impyisi iti: "Urabizi, natumye abana b'ibizeze, henga nohereze izindi zijye kukuzanira utwungucenge." Ikurebera ihene z'amariza irazibwira iti: "Nimugende mujye kunzanira umuti wa merezayo." Ziragenda nazo ziherayo. Impyisi irategereza, ihebye ibwira Ruhaya iti: "Ohereza izindi za zindi zatinze." Ruhaya yari izi ko impyisi ishaka kurya abana bayo na za nyina, niko kuyibwira iti: "Henga nohereze izari zisigaye ndore, ubanza izagiye mbere imvura yazishe." Ibwira ihene z'amajigija iti: "Nimuze mbatume." Ihene ziza zose, irazibwira iti: "Nimugende namwe muncire umuti wa merezayo." Ziragenda zigumayo. Ruhaya imara umwanya munini iti: "Ewe ngiye kureba aho imvura igeze maze nzihamagare zize zatinze." Impyisi iti: "Genda uzihamagare, ariko nuzibura ndakurya nta kabuza." Ruhaya iragenda yihamagaza ubusa, ibura icyayitaba. Yigira hirya irahamagara, irakomeza iragenda, aho bigeze irashibura iriruka. Impyisi ibiyanga mu nda, ihubuka mu isenga, ibona Ruhaya irashubera hakurya. Impyisi ishyira nzira, amaguru yabangira ingata, reka si ukwiruka, iraca ibiti n'amabuye. Ruhaya nayo iza gukebuka inyuma, uko yakabikenze ibona Warupyisi irabutabuta mu nyuma yazo, ikuramo nayo. Impyisi irayibwira iti: "Ntunsiga uranjwa." Biriruka bimara imisozi iti: "Genda shahu umenze ubwo ntuzongera kumpenda ubundi, habe ku manywa nkurye, habe mu gitondo nkurye, turi kumwe na burya bwa burya." Ruhaya nayo iti: "Tyaza amenyo ngo uzarya Ruhaya." Impyisi irataha, igenda ifite umujinya, irakariye Ruhaya, uko yibutse ibya Ruhaya igakubita agatoki ku kandi, itinda mu isenga ryayo, igeze aho iti: "Ngiye kureba Ruhaya." Iza mu gitondo cya kare, igera ku ngo z'abantu, igihe agasusuruko kamaze gukwira, maze isanga Ruhaya iziritse ku misoto y'ikigega, iravuga iti: "Si njye wagushyikira? Mbega noneho Ruhaya ko nkwifatiye, uranyuzwa n'iki? Urambeshya iki kandi urabigenza ute?" Ruhaya iti: "Uramaze, undye uko ushaka, nta mbabazi ngusaba." Impyisi iti: "Ongera umpende ubwenge nka mbere shahu we." Ruhaya iti: "Noneho wanyishyikiriye, sinjya kure ngo mbeshye, uranyica nta kabuza, ibyo ndabiruzi. Ariko rero wanyica wagira, ureke tubanze twivuge." Niko abashaka kwicana bose babigenza. Impyisi iti: "Ibyo nabyo." Ngaho ivuge, nurangiza nkwice. Ruhaya iti: "Nimara kwivuga wowe ntiwivuga se?" Impyisi iti: "Wakwivuga ugiye gupfa, nkaswe njyewe ugiye kukwica." Maze Ruhaya irivuga: "Pfu pfu pfu, me me me." Impyisi iti: "Reka nanjye nivuge rero, hu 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 hu." Abahinzi barumva, baza biruka, basanga itararangiza no kwivuga, bayita hagati, bayivuza amahiri n'imihoro, impyisi ipfa gutyo. Si njye wahera, hahera umugani. Mwiyumviye rero ibyabaye ku mpyisi yatyaje amenyo ngo irarya Ruhaya, ariko n'ubundi bikarangira imigambi yayo ipfuye ubusa. Rero wakoze kubana natwe, ndagushimiye.